inzobere mu by'umuziki zemeza ko injyana ya country ari injyana ikoranye ubuhanga ku buryo utazi iby'umuziki udashobora gutahura ubwo buhanga yifitemo. Iki ni ikiganiro inganzo n'umuvanganzo. Uyu munsi turaza kurebera hamwe amavu n'amavuko y'injyana, injyana ya country. Njye wakibateguriye kandi ugiye kukibagezaho Derek Ryirinyange. Bye kaze. Injyana ya country izwi nanone nk'injyana y'uburengerazuba cyangwa injyana iririmbwe mu cyaro, nkuko nyine izina ryayo ribivuga mu rurimi rw'icyongereza ko ari country, bisobanura icyaro mu kinyarwanda. Injyana ya country ni injyana ifite amamoko mu majyepfo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahagana mu myaka 1920, ikaba ifite imizi mu njyana z'indirimbo z'abantu twavuga ko batari abanyamujyi. Injyana ya country akenshi ikunze kurangwa n'uko indirimbo zayo ziba zisa nk'izibari nkuru, zishobora kuba ari iz'urukundo cyangwa iz'ubuzima busanzwe. Indirimbo z'iyi njyana hari igihe ziba zirimo n'imbyino ku buryo wanayibyina. Indirimbo zayo ziba zicurangishijwe bimwe mu bikoresho bya muzika nk'icyo bita banjo, gitari acoustique n'ubwoko bw'umwirongi bita harmonica. Izina country music ryamamaye mu myaka 1940, maze izina hillbilly music rivaho kuko ariko injyana yabanje kwitwa. Iri zina country music ryatumye indirimbo z'iyi njyana zikundwa cyane kuruta mbere bikitwa hillbilly music, maze injyana ikomeza gukundwa ahagana hagati mu kinyejana cya 20. Tubivuze ruguru, injyana ya country ikomoka ku muziki w'abantu batari batuye mu mujyi, ni ukuvuga mu cyaro. Iyi njyana ikaba yaratangijwe n'abo twakwita nk'abanyakabyizi b'abanyamerika, bakoreshaga bimwe mu bikoresho bya muzika nk'imyirongi, bagakoresha uburyo bwo kubara inkuru mu ndirimbo, bagakoresha indirimbo z'abashumba cyangwa abo bitaga abacowboys, ndetse na zimwe mu njyana z'abimukira bavuye ku mugabane w'Iburayi. Ku wa 30 Kamena 1922 bivugwa ko aribwo indirimbo za mbere ebyiri zo muri injyana ya country zatangiye gukorerwa muri studio yitwa Victory Records. Izo ndirimbo ni Arkansas Traveler, niyo bita Tucky in the Straw. Zikaba zari z'abahanzi bakoreshaga cyane imyirongi aribo Henry Girard na AC Robertson. Izo ndirimbo zombi zikaba zaragiye hanze mu kwa kane k'umwaka 1923, ni ukuvuga ko zamaze amezi 10 muri studio. Kubera ko ikoranabuhanga ryari ritarateye imbere cyane, indirimbo icyo gihe zabaga zidafite amajwi asohoka neza. Muri uyu mwaka kandi w'igihumbi 1922 nibwo bwa mbere gitari icometse ku mashanyarazi yakoreshejwe muri iyi njyana ya country n'umuhanzi bita Jimmy Tatton, ubwo yahuraga n'umuhanzi wakoreshaga gitari cyane witwaga Frank Ferrella. Indirimbo ya mbere yabayeho muri iyi njyana yahuje amajwi n'amagambo ni indirimbo Little Rock Cabin in the Rain yitwaga Fadrin John Carson, ikaba yari yakoreye muri studio yitwa OK Records ku itariki ya 14 Kamena 1923. Mu kwezi kwa kane k'umwaka 1924 nibwo abagore ba mbere bagiye muri studio baririmba injyana ya country. Abo nta bandi ni Aunt Samantha Bumugana ndetse na Eva Davis. Studio bita Columbia Records ikaba yaratangiye gusohora indirimbo mu mwaka 1924. Umuhanzi w'injyana ya country Vernon Darratt ni we muhanzi wa mbere muri injyana wakoze indirimbo igakundwa ikamenyekana hose mu kwezi kwa gatanu k'umwaka 1924. Iyo ndirimbo yitwa Work of the Old 97 yayikoreye muri studio yitwaga Enson Road Blues, nayo nyuma yaje kumenyekana cyane. Lodges yavanga injyana ya country, jazz, blues n'injyana ya pop. Inyinshi mu ndirimbo ze akaba yanazigendekeraga. Indirimbo ye yise Blue Yodel yaragurishijwe cyane, maze mugira umwe mu buhanzi bubatse izina rikomeye muri injyana ya country mu gihe cy'intangiriro yayo. Mu ntangiriro y'umwaka 1927 n'indi myaka 17 yakurikiyeho, umuryango w'abakata wakoze indirimbo zirenga 300 zirimo indirimbo zasaga nk'izibari inkuru, izo mu njyana ya country ndetse n'izindi zahimbazaga Imana. Abandi bahanzi ba mbere bagiye muri studio bakaririmba injyana ya country tukavuga nka Rory Packett, Don Richardson, Uncle Dave Macon, Ed Hopkins, Ernest V. Sonman, Blind Alfred Deed, Charlie Paul. Amwe mu matsinda nayo yagiye muri studio akaririmba atwavuga nk'itsinda ry'abanyakabyiza bo mu Majyaruguru ya Carolina ndetse n'itsinda ryitwaga The Scarlet Cars.
ufite imyaka y'1903 1940 indirimbo zitwa Gizabashumba cyangwa Gizaba Cowboys ariko zari mu njyana ya country zari zarakozwe mu myaka y'1920 akenshi zamenyekanishijwe na filme zakorerwaga muri Hollywood. Bamwe mu bahanzi bamenyekanye muri icyo gihe harimo Gene Autry, Roy Rogers n'itsinda ryitwaga The Songs of the Pioneers. Umugore bitaga Patsy Montana niwe wafunguriye imiryango igitsina gore mu kuririmba indirimbo twise Izabashumba cyangwa Izaba Cowboys, aho yatangiriye ku ndirimbo I Want to Be a Cowboy Sweetheart. Ibi bikaba byarabaye urufunguzo ku bandi bagore bashaka kuririmba ku giti cyabo. Umwe mu bahanzi bagiye bakomera cyane muri injyana country muri iyi myaka twavuga nka Bob Wills, aho yaje kuba no kuri itsinda ryaririmbaga ryitwaga Hot Steam Brand. Bob Wills yavangaga injyana jazz n'injyana country maze kwitwa Western Swing. Abahanzi nka Cliff Brunner, Moon Mullican, Milton Brown na Dolph Hoffner nabo bari mu bahanzi babanje kuririmba muri ubu buryo nk'ubwa Bob Wills, aho bavangaga injyana country n'injyana jazz. Abandi bahanzi twavuga nka Spade Corey na Tex Williams, aho bari bafite amatsinda baririmbagamo yamenyekanye bitewe n'uko indirimbo zabo zabaga ziri mu mafilime menshi. Injyana country igitangira yumvaga indirimbo zayo ntabwo mwumvagamo, ariko agana mu myaka 1935 Bob Wills wa muhanzi wavanga injyana jazz n'iya country nibwo yongeyemo ingoma, aho yakomerwaga ingoma n'itsinda bitaga Texas Playboys. Nubwo byari bimeze bityo ahagana mu myaka 1940 itsinda bitaga The Grand Ole Prix ryo ntiryashakaga ko hari umuntu ukoma ingoma ku rubyiniro rwabo kuko bashaka kuririmba nk'ababanjirije muri injyana ya country. By'umwihariko uruhare rw'umuhanzi bitaga Hank Williams muri icyo gihe rwari ruhambaye cyane. Hank Williams yateye imbaraga abandi bahanzi nka Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, Chuck Berry, Ike Turner na George Jones. Mu mwaka 1950 umuhanzi we Pierce niwe muhanzi wagendaga agira indirimbo nyinshi ku myanya ya mbere ku maradiyo menshi. Indirimbo ze wenyine 16 zikaba zanamaze ibyumweru 113 ku mwanya wa mbere. Mu gihe cy'imyaka 10 yose yahanganishije indirimbo 48 31 muri zo zabaga mu 10 za mbere, 26 muri zo zikaza muri enye za mbere. Mu mwaka 1955 nibwo amatsinda menshi yaririmbaga avanga injyana rock n'iya country. Mu mwaka 1960 byari bigoye kubona itsinda ryaririmbaga injyana ya country ridafite umuntu ukoma ingoma. Umuhanzi bitaga Al Dexter wakomokaga mu burasirazuba bw'umujyi wa Texas yakoraga indirimbo zo mu njyana ya country zo mu kabari. Hashize imyaka 7 nibwo yakoraga indirimbo iri muri ubu buryo ayita Pistol Packin' Mama. Hari abandi bahanzi baririmbaga izi ndirimbo zo muri injyana ya country ariko zaririmbirwaga mu kabari, aha twavuga nka Ernest Tubb, Ted Duffan, Floyd Tillman, Lefty Frizzell, itsinda bitaga The Maddox Brothers and Rose, Hank Williams na Keith Wars akaba umugore wamenyekanye cyane bwa mbere muri injyana akora ku giti cye. Hagati y'umwaka 1950 n'umwaka 1963 none cyari kigezweho ko ari uko abahanzi bavanga injyana ya rock and roll n'iya country kugira ngo bashimishe abafana babo, dore ko umwaka 1956 wiswe umwaka wa rockabilly cyangwa uburyo bwo kuvanga izo njyana ebyiri. Kuri Billboard chart y'umwaka 1966 indirimbo ya kabiri n'iya gatatu zari zo muri injyana ya country ivanze n'iya rock and roll. Izo ndirimbo ni Heartbreak Hotel ya Elvis Presley n'iyo bita I Walk the Line ya Johnny Cash. Kuri Billboard chart kandi hari harimo indirimbo enye zo muri injyana. Mu mwaka wa 1958 Johnny Cash na Elvis Presley bakomeje kuza ku rutonde rw'indirimbo zikunzwe kuri Billboard. Mu myaka mike yakurikiyeho abahanzi b'injyana ya country bavangaga n'injyana ya rock and roll bagiye batera imbere cyane kurusha abandi bitewe n'umwihariko wabo bari bafite. Hagati y'umwaka wa 1965 n'umwaka wa 1966 injyana ya country yaramenyekanye cyane kuko kuri televiziyo ndetse no kuri radiyo yitwaga ABC TV yo mu mujyi wa Springfield hacaga ikiganiro cyitwaga Ozark Jubilee aho bakiraga indirimbo zo muri injyana. Mu mwaka wa 1966 umuhanzi Bobby Pearce yaragize ati, hari igihe bitashobokaga kugurisha indirimbo ya country ahantu nko mu mujyi wa New York, ariko televiziyo zarabyoroheje kuko byatumye dusakara hose bituma dushobora kugurishiriza mu mijyi minini n'ahandi hose. Kubera ubu
buryo Oyibi Paris baririmbagamo bwari bwaramaze kugarura umutima ya benshi. Abandi bahanzi batangiye nabo kuririmbamo basa nkaho batiye mugongo bwa buryo ababanjije baririmbagamo. Aha twavuga nka Oyibi Paris, Martin Robbins na John Horton. Mu myaka ya za 1960 injyana ya country y'umwimerere yatangiye gusubira inyuma bitewe nuko izindi njyana zajyanaga zimvanga nayo. Ibi byanatumye abafana b'injyana yari ifite mu majyepfo y'Uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika igenda batakaza buhoro buhoro mu duce twa Ranchira na Tijano. Muri iyo myaka kandi abahanzi benshi barimo Willie Nelson, Roger Miller bakoraga injyana ya country bagendeye cyane kuri bwa buryo abitwaga ba John Cash bakoreshaga. Ray Price wari ufite bande yitwa Karaoke Cowboys yaragize ati, naje kuva muri Nashville nashakaga kwishimisha ndirimba muri icyo numva nshaka. Ubwo naje kuva Texas ariko ndumva no muri okoraho narahagiye. Njye na Wayron twakoze injyana ya country tugendeye ku buryo abatubanjirije bakoraga. Icyo gihe twahise dutangira kugurisha indirimbo zacu, urumva byari byiza. Mu mwaka wa 1970 nibwo injyana ya country yatangiye gukurwaho bivanga na pop. Mu mwaka wa 1975 umwanditsi w'ibitabo witwaga Paul Huffman abinyujije mu kinyamakuru kitwaga The Saturday Evening Post yaragize ati, injyana ya country ntikigenga ubwayo ahubwo yabandiriye izindi njyana zo muri Amerika aho ziza mu kozi yishakiye. Nyuma y'umwaka wa 1970 umuhanzikazi Dolly Parton ni umwe mu bahanzi ba country ariko irimo injyana ya pop mwamenyekanye cyane muri icyo gihe. Urugero ni uko mu mwaka wa 1977 indirimbo ye Here You Come Again yaje ku mwanya wa mbere w'indirimbo za country ndetse iza ku mwanya wa gatatu w'indirimbo zo mu njyana ya pop. Umwe mu bagabo bari bahanganye cyane Dolly Parton, Kenny Rogers, we yari afite intego y'uko indirimbo ze zaba iza mbere mu njyana ya country nyuma y'uko we ku rutonde rwa pop yari yaramaze gufatisha. Ibi Kenny Rogers yaje kubigeraho kuko indirimbo ye Rockfill yahise iyobora urutonde rw'indirimbo za country maze naza ku mwanya wa gatanu mu ndirimbo zose za pop muri icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Indirimbo ye Rockfill ntiyagarukiye gusa muri Amerika kuko mu gihugu cy'Ubwongereza ho yahise ihiga izindi kandi mu njyana zose. Nyuma y'umwaka wa 1978 Dolly Parton na Kenny Rogers bakomeje kuyobora intonde z'indirimbo haba mu njyana ya country ndetse no mu njyana ya pop. Ariko abahanzi nka Chris Gayle, Ronnie Millsap na Barbara Mantle bo bayobora intonde gusa z'indirimbo zo mu njyana ya pop. Hagati y'umwaka wa 1980 n'umwaka wa 1990 injyana ya country yagiye ifashwa na komisiyo yari ishinzwe itumanaho yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika maze ibyo bituma amaradiyo menshi y'ahantu hari hataragira imijyi cyane atangira gukina injyana ya country ku bwinshi. Mu mwaka wa 1990 ikinyamakuru Billboard cyari cyaratangiye guhanganisha indirimbo za country kuva mu mwaka wa 1940 cyahinduye uburyo cyabikoragamo. Billboard yagiye ivanamo indirimbo za country z'abanzi baririmbye ku giti cyabo. Uracyateze amatwi ya The Salus mu kiganiro Inganzo n'Ubuvanganzo aho uyu munsi turi kureba amavu n'amavuko y'injyana ya country njye bakibategure kandi uri kukibagezaho nitwa Eric Rugero Nyange. Muri iyi myaka kandi y'igihumbi 1990 nibwo abagore benshi batangiye gutera imbere muri injyana ya country kuko aribwo bagiye basohora za album nyinshi. Abo twavugamo ni nka Reba McEntire, Patsy Rovers, Faith Hill, Martin McBride, Diana Carter, Leanne Rimes, Mindy McReady, Lori Morgan, Shania Twain na Mary Chapin Carpenter. Umwe muri bo Shania Twain yabaye umugore wagurishije kopi nyinshi z'indirimbo ze muri iyo myaka. Ibi byatewe n'uko mu mwaka wa 1995 yakoze album yita The Woman in Me aho yagurishije kopi zirenga miliyoni 20. Mu mwaka wa 1997 yakoze nitwa Come On Over aho yagurishijwe amakopi anega miliyoni 40. Iyi album Come On Over ntiyagarukiyeho gusa
kuko myaka itatu yakurikiyeho yakomeje kuba albumu yagurishije cyane. Tugiye mu matsinda iryitwaga The Dixie Chicks ryabaye itsinda ryamenyekanye cyane mbere y'umwaka wa 2000. Mu mwaka w'1998 bakoze albumu yitwa Wide Open Spaces, no mu mwaka w'1999 bakora iyitwa Fly. Mu mwaka wa 2000 abanzi b'injyana ya country bakomeje kuyivanga n'injyana pop. Richard Marx yakoze album yita Days and Avalon, aho iri ifite indirimbo zigera kuri 5, n'umuhanzi witwa Harrison Cross amufasha kuririmba indirimbo yibita Straight from My Heart. Umuhanzi Bon Jovi muri iyo minsi nawe yari afite indirimbo yari ikunzwe cyane bitaga Who Says You Can't Go Home. Indi yari ikunzwe ni indirimbo Sugarland Jennifer Natras. Muri 2008 itsinda Kids Rock rifatanyije na Sherlock bakoze indirimbo bayita Picture, ihitiba n'indirimbo ya mbere y'uwo mwaka iririmbiye mu njyana country niyo rock byose bivanze. Uguhindura injyana kw'itsinda ya Kids Rock bava muri rock iremereye bajya mu ya country ivanze na rock iyo bita country rock, ibi byabazaniye umusaruro cyane kuko muri 2008 bakoze indirimbo bita All Summer Long iza no gukundwa cyane. Muri 2005 umuhanzi w'injyana ya country witwa Carrie Underwood yarazamutse cyane kuko aje gutsinda ibihembo bya American Idol muri sezo ya 4. Ntibyagarukiye aho gusa kuko kuva muri 2006 kugera muri 2016 aragushije kopi nyinshi z'indirimbo ze zenega miliyoni 65 maze anatwara ibihembo 7 bya Grammys. Muri 2010 itsinda ryitwa Red Antebellum ryatwaye ibihembo 5 bya Grammys birimo indirimbo y'umwaka yitwa Did You Know. Umwe mu bamenyekanye cyane muri injyana country hagati y'umwaka wa 2000 n'umwaka wa 2010 ni umuhanzikazi akaba n'umwanditsi w'indirimbo Taylor Swift. Mu mwaka wa 2006 nibwo Taylor Swift yasohoye indirimbo ye ya mbere maze ayita Tim McGraw, icyo gihe akaba yari afite imyaka 16 gusa. Muri 2006 Taylor Swift yakoze albumu ayitirira amazina ye Taylor Swift. Iyi album ikaba yaramaze ibyumweru 275 ku rubuga rwa Billboard, imwe muri albumu iramaze igihe kirekire. Muri 2008 Taylor Swift yakoze albumu ya kabiri ayita Fearless. Iyi albumu nayo iza kumara igihe kitari gito ku rubuga rwa Billboard, ibana albumu ya kabiri yagurishije neza nyuma iya Adele yitwa 21 mu myaka 5 yari itambutse. Muri 2010 mu bihembo bya Grammys ubwo Taylor Swift yari afite imyaka 20 gusa isindi igihembo cya albumu y'umwaka ariyo Fearless, ibi mugira umuhanzi muto wari usindiye icyo gihembo. Nyuma yo kureba injyana country uko yaje no kwihagaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, reka turebe no mu bindi bihugu duhereye muri Canada. Bitewe n'uko igihugu cya Canada gituranye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, iki gihugu nacyo kizwiho kugira abafana benshi b'injyana ya country. Hari uduce mu gihugu cya Canada tuzwiho gukunda cyane injyana country kurusha utundi. Muri utwo harimo umujyi wa Ontario, harimo aho bita Newfoundland, Nova Scotia, New Brunswick n'aho bita ku kirwa cya Prince Edward. Abahanzi benshi bo muri Canada baririmba injyana country bakunze kuba bava mu burasirazuba no mu burengerazuba bw'icyo gihugu. Aha twavuga nka Shania Twain, Annie Murray, Candy Lang, Gordon Lightfoot, Buffy St. Mary, George Canyon, Blue Rodeo, Tommy Hunter, Lita McNeil n'abandi. Twerekeza mu gihugu cya Australia. Injyana ya country mu gihugu cya Australia nayo si uyu munsi. Bagendeye kuri country muri Amerika, injyana ya country yabo iba nagizwe n'amagambo asa nk'abari inkuru mu ndirimbo. Muri iki gihugu bakoresha ibikoresho bitandukanye bya muzika nka gitari, banjo, imyirongi, ibikaba umwihariko ugereranyije n'ibindi bihugu. Indirimbo za gakondo zo muri Australia zarenga hagati y'imyaka 1780 n'umwaka 1820 zabaga zivuga ku bintu byinshi harimo kurwanya leta iyoboresha igitugu ku bantu bishaga amategeko banga ko bahanwa. Ubwo rero injyana ya country nayo ntigeze ijya kure y'izo ngingo maze bakanayita Bush Music. Bamwe mu bahanzi bamenyekanye muri injyana ya country muri Australia twavuga nka Henry Rawson na Banjo Paterson.
Injyana ya country mu bwami bw'Abongereza yakozwe cyane hagati y'umwaka 1963 n'umwaka 1970 ariko igihe igabanya umuvuduko yari ifite hagati y'imyaka 1990 n'umwaka wa 2000 ariko hari abahanzi ku giti cyabo bakunzwe muri injyana nka Garth Brooks, Taylor Swift n'abandi. Kuva mu mwaka 1980 ubona ko nta bahanzi benshi bagiye bakora injyana mu gihugu cy'Ubwongereza. Tukubite mu majyepfo y'umugabane wa Amerika nko mu gihugu cya Mexique, injyana ya country nayo ni imwe mu njyana zikunzwe muri icyo gihugu ariko cyane cyane mu majyaruguru yacyo abahanzi benshi bayiririmba mu rurimi rw'Igisipanyoro. Hano bita Tejano, agace kari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gakoresha ururimi rw'Igisipanyoro hafi ya Texas ndetse n'amajyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Mexique usanga ari uduce dukunze cyane injyana ya country. Igihugu cya Brazil hari injyana yitwa Musica Sertaneja ikaba ijya gusa cyane n'injyana country yo muri Amerika kubera ko nayo ikomoka mu byaro bya Brazil. Mu mpera z'ukwezi kwa cyenda k'umwaka ushize muri Amerika y'Amajyepfo mu gihugu cya Argentine habaye iserukiramuco ryitwa San Pedro Country Music Festival. Iri serukiramuco ryahuje abahanzi benshi mu gihugu cya Argentine, Brazil, Uruguay, Chile, Peru na Leta Zunze Ubumwe za Amerika higanjemo abaririmba injyana country. Ku mugabane wa Aziya mu gihugu cy'Ubuhinde abahinde bafite amakuru mu Bwongereza bazwiho cyane gukunda injyana country aho banategura iserukira mu cyangwa rukamwaka ryitwa Blazing Guitar. Mu gihugu cy'Ubuyapani producer DJ Sutaka unazwi cyane mu gukora injyana electronic yaje gutangira gukora injyana country maze afatanyije n'umuhanzi bita Mito Natsume muri 2017 akora album yitwa Natsumelo. Injyana ya country ikaba yari yiganje cya Swede ku mugabane w'Uburayi. Hari abahanzi benshi bazi gukuririmba injyana country nka Al Lewis Hanson, Hasse Anderson, Kiki Danielson, Elizabeth Andresen na Jiri Johnson. Mu gihugu cya Pologne haba iserukiramuco mpuzamahanga ku muziki wa country ryitwa Picnic Country rikaba ryaratangiye mu mwaka 1983. Mu gihugu cy'Ubufaransa hari abahanzi benshi ba country nka Ryan Edwards, Annabel, Tahiana, Lil Wes n'abandi. Inaha dusoreje ikiganiro ngazi n'umuvangazo cy'uyu munsi mbibutse ko tugarutse ku mavu n'amavuko y'injyana country. Injyana ifite amamoko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahagana mu mwaka wa 1920. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 5355. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku wari we wese. Kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza,
abavuza amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuza amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'abwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Ubugogo. Wahamagara kuri 078 836 55 55.